Azamuha ko ari nyakura, mumwakire, mubwire amakuru, mubwire ndetse na ryabanga ry'umwami wakundiye abamwibarutse. Dore aragiye, azaduhagarare batazatumwaza. Urakoze gusangizaho amagambo. Ndagira ngo munyemerere imiryango yombi twicaranye muri iyi ngingo dukomere Imana yacu amashyi kandi dushimira n'aba bana babubashye Imana, bakubaha imiryango. Nyakubahwa Christella Urukundo, uraho. Mbere y'uko muramutsa, nagira ngo mbwire ayo magambo: nk'umuryango warakunzwe, warakunzwe, ukundwa n'umuhungu wo mu muryango wa Kanyamahanga, Kanyamahanga Gejuru. Burangararikwa ntashira, kandi noneho amasaha nakavuze byinshi, ariko Christella warakunzwe, barakudusaba, tubaca ibyangombwa mu muryango, umuco nyarwanda, bituma dutanga umugeni. Ntabwo ari bugusobanura aha ngaha, hari ibyo uzi n'ibyo utazi, tuzaguma tubiganire. Icyo nashaka kukubwira ni uko twagutanze uyu munsi. Ba nyogosenge, ba nyoko wanyu, ba so wanyu, nanjye Kanani ndimo, twabyemeye. Akaba ariyo mpamvu nshaka ko umusaza Kanyamahanga yigira hino akakwakira kandi. Gusa nimenyereye gatoya, mucungire hafi. Yawumvira wa mugabo we, uzi aho agiye, wamugusubiza wamugiza kugenda neza, wamugusubiza urumva wamujyana se mu mahanga aho ibikwiye biraboneka, ariko uramenyana uyu mwana mwiza. Ariko mana! Ndabona hari abadakoma amashyi. Muyakomeye cyane, kubera ko nubwo mwamugaye ajye sinamusubiza. Ni mwiza rwose, igihe wamusabye ntabibonye. Rero turakwakiriye, izo mpundu n'ayo mashyi ni ibyawe. Sibyo? Ubu niwe wishimiye cyane Elize wicaye aho ngaho mu ntebe nziza, wagira ngo ni munsi, ni igitangaza. Sha, uno munsi Imana yaguhesheje icyubahiro kidasanzwe. Dore uri hejuru y'abandi, dore iyo wakugejeje aho. Rero tera intambwe nawe witubwireho neza, cyangwa urashaka ko muzamura nkamugeza iyo wicaye? Aha, maze rero nsabe Elize, kubera ko utaje guhangana, izo nshyimbo muzisigaho rwose, muze mwemwe. Aho muje si mu rugamba, aho muje kugira ngo mukomeze ibyiza murimo bikomeze bibe byiza kurushaho, mukomeze mugubwe neza, iminsi ikomeze kuba myiza, kandi ubuzima muganamo buzakomeze kuba bwiza kurushaho, kubera yuko Elize wowe witwariye ubwiza, muzagira urugo rwiza kandi muzabane neza. Aha, maze rero Elize, uyu mukobwa uramuzi? Yitwa nde? Hmm? Umuzi w'iki? Ni umugore wawe. Kandi nawe umuzi nk'umugabo wawe, siko bimeze? Unamushyikirize rero umugabo wawe, maze musubire mu mwanya. Dore nguyu umugore wawe. Aho nshimira nanjye bamugusabe, sibyo se? Hanyuma hasigaye n'ahawe, bariya ni baramu bawe, sijye sigara uburana urwo rubanza urutsinda. Aha, maze rero reka nsabe noneho namwongere mwegere mushiki wanyu, ntabwo yabakurira mwaho ngaho, kandi mwarakoze cyane. Mwaramuririnze murinda bya bisore bitagira gahunda, byaza mugasumira mukabisunika bikagenda. Elise rero, abo ngabo nubwo babona ukabona bakiri bato, ariko ntabwo ari ba gito, nabo rero barimo bariga, baragana muri kaminuza. Nagira ngo nawe ugire nawe umusanzu ushyiraho kugira ngo baze bavuga bati: "Muramu wacu hari icyo yakoze." Hera ku wa mbere, nurangiza umuhobere, umwongorere ijambo rimwe, ubundi umwigeze ahangaha hepfo, ubwire ikintu tugiye gukora. Hera kuri uwo muremure hariya, igihe wasaga n'amahane n'ubundi agenda asumbana, mubwire uti: "Ndagushimira cyane." Arangije aramwongorera ati: "Nkorera umuti wo kabyarawe," ati: "Mfasha rwose nanjye nibyo ko nakubwa neza." Ubwo yasetse, muti: "Muzane hano, muzana aha, muzana aha." Ubundi ufotora, bamufotorera ifoto. Ariko aba bana nabo, umugeni yamaze kuhagera, protocole dufashe nabo bashakira ingingo. Oya, banza ubifotoreze, ubanza ubifotorezeho nibyo kugira ngo bize kugenda neza. Bano bana ninde muntu badufasha? Protocole dufashe abana, muze hano, muze, muze, ndetse abana banza batambuke. Yego, urakoze cyane. Maze rero Elize aseka ndetse na Mofu ati: "Reka twishime," ati: "Turamukunze cyane." Maze noneho rero rura nawe genda ubigenze gutyo, password niyo ngiyo. Nawe muhobere, mubwire uti: "Fasha mu isi, mu ijuru Imana izirwarizaho ukabyarawe." Ati: "Bikora bikunze," ati: "Bikore rwose." Nawe muzana aha ngaha, ubundi uhagarare rwagati, ubundi ubabwire uti: "Mukuru wanyu yambwiye ngo nanjye ngire uruhare ngira mu bintu bibakorerwa. Muracyari bato, ariko nshimye yuko munyeretse ko urwanyu rugera rutavogerwa." Maze rero Elize, abo bose tugiye kwandikira urwandiko. Ntabwo basomera aha ngaha, ariko nibaza kugera ahandi baze kurusoma, bumve ubutumwa babahaye. Yaba ari amafaranga bayakirana yombi. Nabo rero burya ngo umwana uzaba umugabo akuregera ipantaro ya se. Nabo rero urabona ko bazaba abagabo cyane, bemera bakajya iburyo n'ibumoso muri mushiki wabo, batereka dutambukane dusanga n'igitare duhangane nacyo. Nabo ni imfura cyane. Maze rero kirazira guhagarara hejuru ya muramu wawe, uhobera mushiki wawe, nubwo uri mutoya. Hari igihe yamuhobera kure bakagira isoni. Uramenye mwigendere nk'aho mutamuzi, mwinane musubire mu gikari, mwigendere rwose. Arababwiye amafaranga. Do wagira ngo nta nubwo bamuzi rwose. Amashyi menshi cyane. Nagira ngo rero buriya Elise, njyewe ngiye gukora audio, munkorere video, mubikore neza bigende neza. Ubwo ni ukuvuga ngo ngenda aririmba, abahanga bashyiramo amashyi, ubundi woza wumva ibyo tuvuze gusa ari byo gukora. Nuko Eliza atega amaboko, Kiritera arayatega, bagenda batera intambwe ngo bahurire hagati, bahite bahoberana. Aramuhobera, amuhereza umusaya bisa neza, aramubwira ati: "Bishushu A B C D E F G H." Hindura umusaya, atabyumva rwose. Aramubwira ati: "Umutima wanjye si two in one, ni one in one. Nzagukunda urukundo rutari iki, one in one, my number one we." Amashyi menshi y'amoko abyarana. Maze rero nagira ngo Kristo mwongore ijambo rimwe atazibagirwa, mwongore ijambo rimwe. Aramubwira ati: "Chérie, uzi ko nta mikino n'amaboko nkwaye." Maze rero nyemera mutambuke, mutambukane hariya, mutambukane hariya. Maze nsabe marraine mwiza, mami, beautiful mama, beautiful mami, ma belle mama, maze nawe atambuke yegere imbere. Maze rero nsabe buriya Elise ugiye gutangira umusumbisha abandi bose, umwereke ko mukunda rwose. Hera ku mpeta, ubundi uti impeta ni amagambo y'impine, iyi iravuga ngo Imana yabikoze, mwemereza gusumba zose, tata mu mutima wanjye, aya bikavuga ngo akaramata. Zamura ikiganza cy'ibumoso. Ibumoso, ibumoso, cy'ibumoso. Nibyo. Maze akizamure cyane, ubundi umubwire uti: "Uri uwanjye, ndi uwawe." Ati: "Reka nkwambike impeta ikurinze nkavura ya mvigo, uyizinjirana mwiza wanjye, uzagubwe neza kandi uzagwa neza." Amashyi menshi cyane, dushimire Kristo. Maze rero Eze, banza umuhobere, umubwire uti: "Ndaguhobeye, mbikoze bikunze." Niba hari imikaya rwose ikanguke, niba hari n'abasirikare basinziriye bakanguke. Ati: "Ndagukunda mwiza wanjye." Maze rero mubwire uti: "Uri umwe rukumbi, reka nguhere n'indi mpano yitwa ururabyo." Nayo ni amagambo y'impine. Uyu iravuga ngo urukundo, rura ikavuga ngo. Noneho parrain na marraine, mubegere gato, babwire ko mugiye kunkorera muri urwo rurabyo. Nabonyemo akatsi, mugakura mu kameza, mugashake mu kameza. Parrain, dufashe, harimo akatsi, mugashake mu kameza mu rurabyo. Parrain, ushaka ute? Parrain, ushaka ute? Parrain, kuzamo ikiganza nawe uri gushaka. Elise, ushaka ute? Nta kintu cyagiye bajya ngo bamfotorere. Iyo foto iraryoha cyane, muzayibone, muzapositinga umunsi muzamaze. Reka noneho nsabe rero uwatwaje impano Elise anyemerere ayitambukane.